muri kamena 2021 wahawe inshingano nyakuba perezida wa Repubulika yagwa inshingano zo kuza kuhagarara igihugu muri diaspora y'u Rwanda ahangaha muri mu bihugu by'amajyaruguru y'Iburayi ni inshingano wakiriye gute ku ruhande rwawe ikizere cy'umukuru w'igihugu iteka bari inshingano ziremereye nacyakiranye ibyishimo byo kumva ko nyakuba perezida wa Repubulika agutoranyije si ukuvuga ngo ni igihe ufite ubwo bushobozi ni ukuvuga ngo yabonye ko hari icyo nanjye nakongeraho ari umusanzu natanga nyuma y'abambanjirije gukomeza kubaka umubano w'ibi bihugu by'Uburayi by'Amajyaruguru n'u Rwanda ni inshingano yo nakire n'ibyishimo ariko nanone no kumva yuko nyine ngomba gukoresha imbaraga zose kugira ngo ubutumwa yampaye musoze neza ubona bigenda neza iyo uganira na Diana n'abayobozi b'ama communities ubona bimeze bite ntabwo ari akwihamanota kwijanisha oya ntabwo ni akwihamanota urabizi tugira imihigo yego tugira imihigo abadukuriye nibo bato baduha amanota ariko ikinshimisha ni ubufatanye mbona hano muri diaspora abanyarwanda batuye ibi bihugu n'abanyarwanda bahagaze neza bakora na hano ejo bundi bahoze babimbwira muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga bambwira bati abanyarwanda bo muri Finland ni intangarugero n'abantu bafite discipline n'abantu bakunze igihugu cyabo ukumva nabo bibatangaza cyane nanjye rero ni ikintu kinshimisha kuba bafite mwebwe abanyarwanda batuye muri ibi bihugu mu genda muri gahunda ziteza imbere igihugu cyacu ariko zinabateza imbere namwe ubwanyu navuga ko ari cyo kintu cya mbere numva gishimishije twemeye turigane mu myidagaduro twagiye tubona amafoto menshi wakira abahanzi barimo Patient Bizimana barimo Bruce Melody ndetse n'abandi mu mwanya muto mugira nyuma y'akazi mwumva izihe ndirimbo haba hari umuhanzi mukunda byihariye nkunda indirimbo z'ikinyarwanda za tradisiyoni z'umuco nkunda Kayirebwa cyane umuhanzi Kayirebwa rwose byemazeyo nkunda Kamariza indirimbo za Kamariza n'iza Kayirebwa ziramfasha cyane kuruhuka mu mutwe ariko nkunda n'abandi bahanzi benshi abahe ntavuge Jeriste Ntore nkunda Masamba bose muri rwa rwego rwo gukunda umuco indirimbo z'umuco abanyamuziki bo mu Rwanda bakunze kugira ikibazo cy'uko ntago bajya barenga mu gihugu usanga umuziki utagera ku ruhando mpuzamahanga ese ni iyihe nyunganizi mwabaha n'inzira bacamo kugira ngo byibuze bagere ku ruhando mpuzamahanga ariko batangiye gutera imbere cyane da bazana hano hari n'igikorwa cyabereye muri Norway cyo gushyira indirimbo nyarwanda ku rwego rwisumbuye kugira ngo zize gusaza zinabikwe neza bifatanyije n'inteko y'ururimi icyo gikorwa kirimo gukorwa kandi ndabizi yuko na minisiteri y'umuco nayo ibigiramo uruhare minisiteri y'urubyiruko n'umuco nayo ifite gahunda yo guteza imbere abahanzi b'abanyarwanda ntabwo navuga rero ngo ntibagera kure wenda urugendo ruracyarurire ariko birimo kuza hari icyizere tugiye mu mupira w'amaguru umukunzi wa Rayon Sports wanabigaragaje unavuga ko atangiye kuyifona kiri muto cyane ku myaka 4 mwasuhuza abareyo muri iki kiganiro ndetse ikipe ivuze iki kuri mwebwe umupira w'amaguru ndawukunda nk'uko bivuze abareyo nyine ndabashuhuje ndabakumbuye Rayon Sports ni ikipe nyine mba ku mutima nk'uko bivuze nakunze kuva nkiri umwana yitsinze ndishima yitsinzwe ndababara nanone tukagira ishyaka ryo gukomeza gutera imbere ni igikundiro nyine nk'uko tuyita byigeze kuvugwa birahwihwiswa ko wari ugiye kuyobora ese ayo makuru yabagezeho mwakiriye gute nanjye nabibonye ku mbuga nkoranyambaga ariko ntabwo byari byo byaragutunguye ntabwo biri mu byo ntekereza nta n'ubwo oya nta n'ubwo abafana babigusabye oya ntabyo nabibonye nk'uko wabibonye muherutse gushimira ikipe ya diaspora nyarwanda ndetse iba muri Finland ya RSFF Football Club ni ikipe mwayizeje ubufasha butandukanye mutere inshingano mufite n'ibyo muzabasha kugenda muyifasha mucyumva ko ikipe yashinzwe mwabyakiriye gute ese bivuze iki ku Rwanda ni ikintu cyiza kuko siporo ihuza abantu siporo ihuza abantu bagasabana bakagira umwanya wo kuganira siporo nyine ni ikintu cyiza usibye ko ari na cyiza ku buzima bw'abantu ariko icyo kintu mwakoze hano muri Finland yo kugira ikipe nasanze hari abaturuka mu birometero 300 bakaza kwitoza ugasanga muri umwe muraganira ibyubaka igihugu rero nka ambasade rwose mu bushobozi bwacu tuzashyikira ikipe kandi nizera yuko nk'uko mwabidusezeranyije igihe tuzaba twizihiza umuganura tuzahuza noneho amakipe y'abanyarwanda yo muri ibihugu by'Uburayi bw'Amajyaruguru
bagahiganwa tukagikombe tukareba urushundi mubona igihe kizagera urwanda rukaba igihangange muri siporo hari ababona igisubizo muri za academy gushyiraho amasomo na siporo mu mashuri n'ibindi bitandukanye ni iki namwe mu niko mubibona nibyo cyangwa bizashoboka ibyo bintu abanyarwanda bashakiraho igisubizo ya ni ubushake cyane cyane ariko nko kwabivuze za academy gutangira abana bakiri bato bakabakundisha siporo kandi bagakora imyitozo kuko ikenewe ariko numva tumaze no kubihangange mu muri siporo y'amagare mutwara amagare ariko turi Rwanda byaranze ya muri siporo uratsinda ugatsindwa ukongera ukeguka ariko ubushake imbaraga no kubigira umwuga birakenewe no gukomeza kugira ubunyamwuga dusoza iyo twaba ufite ushaka kubwira abanyarwanda bo muri diaspora uyobora ibihugu bitandukanye niki waba ufite wenda tutavuze ushaka kuvuga mu rwego dusoza iki kino kiganiro twagiranye hano ku Nyarwanda TV icyo nabwira abanyarwanda bo mu bihugu by'Uburayi bw'Amajyaruguru ni ukubashimira ko bitabira ibikorwa bateza imbere ubwabo ariko binateza imbere igihugu n'abanyarwanda rwose bahagaze neza mu ruhando na babwira ngo bakomerezaho ntabwo bigisha umuntu gukunda igihugu cye baragikunda ni ugukomerezaho bagakomeza gushyiramo imbaraga bafite intege nkeye bakabegura tugakomeza tukiyubakira igihugu cyacu murakoze cyane reka nshimire abanyarwanda mwese mwari mukurikiye iki kiganiro ahangaha ni muri Finland rero ni ikiganiro tuganiriye na nyakubahwa ambasaderi Dr. Diane Gashumba uyobora ibihugu byo mu majyaruguru y'Uburayi yari niyo nkuru iri hano ku Nyarwanda TV muhorane amahoro n'Imana